bakunzi ba Kwizera Yesu TV ndabaramukije mu izina rya Yesu ndanezerewe cyane kongera kubona uyu mwanya mwiza mpawe n'Imana wo kugira ngo tuvugane ku ijambo ry'Imana nkuko nkunda kubibabwira ijambo ry'Imana ndarikunda cyane kandi nawe mbashishikariza kurikunda kuko ni ryiza ijambo ry'Imana ni ryiza ijambo ry'Imana turarikeneye ijambo ry'Imana ni ibyo kurya by'ubugingo uko tutahagarika kurya uko tutarambirwa kurya bisanzwe ni nako mu buryo bw'umwuka mu buryo bwo gufasha ubugingo bwacu tutagomba guhagarika kumva ijambo ry'Imana birasa kubera ko burya uhagaritse kurya wanapfa mu buryo bw'umwuka rero iyo nta jambo ry'Imana n'ubundi rikugeraho iyo nta jambo ry'Imana riri muri wowe mu buryo bw'umwuka navuga ngo n'ubundi ntabwo buriho Imana idufashe ijambo ry'Imana turikunde kandi turisobanukirwe kuko niwo muyoboro ni ryo ituyobora muri uru rugendo cyane twebwe abamenye Imana twebwe abakiriye Yesu nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwacu iri jambo ni ryo rituyobora ubwo rero Imana ibaha umugisha kubwo kurikurikira Imana ibaha umugisha kubwo kurikunda Imana twese itugirire neza mbere yo kwinjira mu ijambo ry'Imana rero ndagira ngo mbanze nsenga Imana kugira ngo Imana idufashe inadusobanurire icyo ishaka kutubwira muri iyi minsi ya none Mwami Imana ndagushimye cyane ndagushima kubwo urukundo rwinshi dukunda ndagushima ko waturinze ndagushima ko uri mu ruhande rwacu ndagushima ko tuzi wa Mana we kandi kutwitaho aka kanya rero nejejwe n'umwanya umpaye wo kuganira na bene data ku ijambo ryawe mwami ndinginze ngo ntabari njye mwami ahubwo izina ryawe ryo rishyirwa hejuru njyewe nciye bugufi ndiyoroheje kimwe cyo ngo mbaze nezwe n'amaraso yawe Yesu umbabare gukiranirwa kwanjye kose ibishobora byanjye byose bikurwaho n'amaraso yawe Yesu unyishimire kugira ngo uyu mwanya ninjemo kuvuga ku ijambo ryawe umbe umwanya w'umugisha ndetse na bene data bateze amatwi nabo bagira umugisha twese turonke umugisha mwami kubera ko uyu ni umwanya mwiza tuba twinjiyemo nuko rero ndinginze kugira ngo nkubere igikoresho uvuge Mana icyo ushaka kubwira ubwoko bwawe kuko ijambo ni iryawe twe tukaba ibikoresho mwami iyo mpamvu usabye kugira ngo aka kanya mvuge mvugishijwe nawe mvuge ibyo ushima kandi ushaka ubwoko bwawe bufashwe ndetse ijambo ryawe Mana rigira aho ridukura naho ridushyitsa ijambo ryawe riduteze indi ntambwe ritwungura ubwenge ijambo ryawe ryongere rifashe ubugingo bwacu bwongerewe buhembuke kuko ijambo ryawe ni ibyo kurya urakoze rero urakoze kugiye kubana natwe muri uyu mwanya njyewe nciye bugufi wowe icyubahiro kibi cyawe Yesu byose mbisabye mu izina rya Yesu amena uyu munsi tugiye kuganira ku ijambo ry'Imana rifite umumaro ijambo ry'Imana ni ryiza kandi ibyanditswe byose byahumetswe n'Imana kugira ngo bitugirire umumaro mu gihe gikwiriye ijambo ry'Imana iyo rije haba hari impamvu nuko ubugingo bwacu buba burikeneye nk'uko nabivuze nk'uko imibiri yacu ibikeneye ibyo kurya n'ubugingo bwacu nabwo buba bukeneye kugaburirwa ni muri ubwo buryo rwose tugomba kubifatamo nuko tugomba kubisanisha nk'uko imibiri yacu ikenera ibyo kurya bitandukanye ni nako ubugingo bwacu buba bukeneye ijambo ry'Imana naryo mu buryo butandukanye mu buryo busanzwe iyo turi kurya ntabwo kenshi duhindura n'indyo kumva hari ibyo ushaka kumva hari ibyo ukunda n'intungamubiri ziba ziri mu byo turya n'ababigabura yewe batandukanye n'ababiteka mu buryo butandukanye hari abantu bazi guteka neza ariko ibiryo byose ni ibiryo kandi biba bifite umumaro nyine mu gihe cyabyo n'ijambo ry'Imana rero ni nk'uko nguko riri mu buryo bwinshi yewe n'abagabura baryo nabo baratandukanye navuga ngo hari abavuga butumwa rwose nawe wumva ukavuga uti uyu nguyu pe aramfashije mu buryo busanzwe niho kuvuga ngo uyu muntu yatetse neza biraryoshye pe
no mu buryo bw'ijambo ry'Imana rero hari abantu bazi kugabura ijambo ry'Imana ukumva uramukunze ukavuga uti muvuga butumwa nzajya mpora mwumva nzajya mpora gushakisha afasha ubugingo bwanjye aranyubaka ibyo turabizi ko hari abavuga butumwa rwose bwa ku bugingo bwacu ariko ijambo ry'Imana ryose ni ryiza nkuko nabibabwiye rero iyi Bibiliya irimo byinshi irimo ubutunzi bukomeye cyane irimo ibyanditswe byera irimo intwari zo kwizera abatubanjirije abo tugomba kwigiraho tukabigiraho gutwari bagize tugatera ikirenge mu cyavu aha rero ijambo ry'Imana ry'uyu munsi Imana yampaye naryo ni muri uru rwego rigiye kutubwira ku batubanjirije intumwa Yesu amaze gusubira mu ijuru yasize ahaye inshingano intumwa ze azibwira icyo gukora arazibwira ati kimwe cyo mugume mu murwa kandi mube mugumye Yerusalemu kandi mube muretse kuvuga mube muretse gukora kugeza igihe muzahabwa imbaraga ya izo nkuru murazizi cyane hanyuma koko barabyubahirije kumvira Imana ni byiza abagumi Yerusalemu mu cyumba cyo hejuru bategereza ibyo Yesu yari amaze kubasezeranya hanyuma rero umunsi wa Pentecote tugeze uko Yesu yabikabivuze Mwuka wera aramanuka bahabwa imbaraga zo guhamya ntabwo byari byoroshye ntabwo byari biboroheye kuvuga ubutumwa murabizi ko batotejwe ariko babihagararamo neza burya iby'Imana yavuze ujye ubihagararamo neza kuko ibyo kumwe na kuko Yesu yaravuga ati kandi ndi kumwe namwe iminsi yose kugeza kumperuka y'isi ntimutinye ntimugire ubwoba ndi kumwe namwe iminsi yose aho haramfasha cyane aho haramfasha akankomeza ko Yesu yavuga ati ndi kumwe namwe iminsi yose kugeza ku mperuka y'isi ntimutinye ni muri uwo murongo rero intumwa zahagazemo zivuga ubutumwa zishize amanga nubwo bitari byoroshye ariko zihagarara kigabo zikora umurimo w'Imana mu bihe bigoye ijambo ry'Imana Imana yampaye yo kuri uyu munsi naho ngaho nyine intumwa ziri gukora umurimo w'Imana nk'ubwo buryo ariko zabikoze neza ubutumwa bw'uyu munsi turabusoma mu byakozwe n'intumwa igice ni icya gatanu byakozwe n'intumwa igice cya gatanu areka duhere ku murongo wa 22 dukomeze turangize icyo gice cya gatanu haranditse ngo bongera gufata intumwa bazihana ariko haza umuntu arababwira ati dore ba bantu mwashyize mu nzu y'imbohe bahagaze mu rusengero bari kwigisha abantu maze uwo mutware w'abasirikare maze uwo mutware n'abasirikare baragenda bazana babazana ku neza kuko batinyaga rubanda ngo batabatera amabuye bamaze kubashyira imbere y'abanyarukiko umutambyi mukuru arabaza ati ntitwabihanangirije cyane kutigisha muri rya zina none dore mwujuje i Yerusalemu ibyo mwigisha murashaka kudushyiraho amaraso ya wa muntu Petero n'izindi ntumwa baramusubiza bati igikwiriye ni uko twumvira Imana kuruta abantu Imana yabasogokuruza yazuye Yesu uwo mwishe mumubambye ku giti Imana yaramuzamuye imushyira iburyo bwayo ngo abe ukomeye n'umukiza aheshe abisiraheli kwihana
no kubabarirwa ibyaha natwe turi abagabo bo guhamya ibyo hamwe n'umwuka wera w'Imana yahaye abayumvira babyumvise bazabiranwa n'uburakari bashaka kubica ariko mu rukiko umufarisayo witwaga Gamaliyeli wari umwigishamategeko ubahwa n'abantu bose arahaguruka ategeka ko baheza intumwa akanya gato maze arababwira ati yemwe bagabo b'Abisiraheli nimwitonde mumenye uko mugirira abantu muzi ko mu minsi yashize Teyuda yahagurutse avuga yuko ari umuntu ukomeye nuko abantu nka 400 baramukurikira bukeye aricwa abamwumviraga bose baratatana bahinduka ubusa hanyuma ye mu minsi yo kwandikwa haduka umunyagarira witwa Yuda agomesha abantu benshi baramukurikira nawe aricwa n'abamwumviraga bose baratatana kandi none ndababwira nti muzibukira aba bantu mubarekure kuko iyi nama n'ibyo bakora niba bivuye ku mana ntimuzabasha kubatsinda mwirinde mutazaboneka ko murwanya Imana baramwumvira nuko bahamagara intumwa barazikubita bazibuza kwigisha mu izina rya Yesu maze barazirekura ziva imbere y'abanyarukiko zinejejwe nuko zemerewe gukorwa n'isoni bazihora iryo zina nuko ntizasiba kwigisha no kuvuga ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo iminsi yose mu rusengero niwabo Imana idufashe iri ni ijambo rikomeye nababwiye ko muri iri jambo muri Bibiliya ariho dukura uburyo bwo kubaho mu buryo bw'umwuka aha niho dukura ibidutunga aha niho dukura ibidukomeza aba ni abantu batubanjirije mu byo kwizera kandi bahuye n'urugamba rukomeye tujya dukunda kuvuga ngo tugeze mu minsi ya nyuma ibintu birakomeye urugamba rurakomeye kandi koko nibyo biranagaragara ariko bene data nagira ngo mbabwire ko izi ntumwa zatubanjirije mu gukorera Imana mu kwamamaza ubutumwa bwiza zari mu bihe bigoranye byo gutotezwa gukubitwa gufungwa kwicwa urufurubi ntabwo byari byoroshye ariko babihagazemo neza bagumye mu nshingano ntabwo babiretse kubera ko bababaye ntabwo babiretse kubera ko batotejwe ntabwo babiretse kubera ko bishwe bamwe muri bo bishwe ntabwo babiretse kubera ko bamwe muri mwo bafunzwe ntabwo babihagaritse kubera ko bamwe muri bo bishwe bazira ukuri kwabo ntabwo babihagaritse kubera ko byari bikomeye barakomeje kuko kimwe cyo bari bamaze kwambikwa imbaraga z'umwuka wera kandi umwuka wera amaze kubuzura nyine bahise biyumvamo ko bagomba kuba abagabo nyabagabo bakikomeza bagahamya Yesu batajegajega bene data turi muri iyi nzira turagomba guhamya Yesu tutajegajega kubera ko n'abatubanjirije niko byagenze natwe rero turagomba guhamya uwo mwami wacu Yesu tutajegajega tutitaye ku bihe duhagazemo tutitaye ku ngorane duhura nazo ariko turagomba guhamya uwo mwami kubera ko izi ntumwa barazifungaga bakongera bakazifungura mvuga ko Imana ari kumwe nabo Yesu yabatetera ndi kumwe namwe iminsi yose kugeza ku mperuka y'isi iryo jambo rero barigendaga bakavuga ati nubwo turi mu nzu y'imbaraga ariko turi kumwe na Yesu
nuko bamwe muri twe bari gupfa ariko turi kumwe na Yesu yatubwiye ko atazaduhana atazatureka atazadutererana nubwo turi guhura n'ibitugora ariko Yesu turi kumwe bagakomeza ntibacika intege Imana idufashe kandi Imana idusobanurire ntabwo bacikaga intege nuko babarekura bakongera bagahamya abantu babibona kandi ariko nta nubwo bishoboka se kuki abantu batagira ubwoba turabafunga tukabakangisha tukabababaza bamwe mari bo tukabica ariko tukabona barakomeje buse bizagenda gute nuko ngo bavuye mu nzu y'imbehe barongera bavuga ubutumwa barababona bahita bajya kubarega baragenda babwira abatambyi bakuru n'abanyarukiko bati ba bantu mwari mwafunze tubasanze nanone bari kuvuga ubutumwa bantu babayobotse abantu bari kumva turabibonye turumirwa baba baragiye barabafashe ahubwo ati se bite byanyu se mumeze mute kuki ibyo tubabuza ari byo gukora ese mugira ubwenge nta nubwo wamugira mumeze mute turashaka kumusobanurira mumeze mute muteye mute mutubwire gahunda yanyu imeze gute bavuze ijambo nakunze petero n'izindi ntumwa barabasubiza bati ibikwiriye ni ukumvira imana kuruta kumvira abantu iryo jambo rirakomeye iryo jambo rirakomeye petero ngo n'izindi ntumwa barabasubiza bati igikwiriye ni ukumvira imana kuruta ko twumvira abantu imana yaravuze ngo mugende mu mahanga yose mubwirize ubutumwa bwiza bazemera mu babatize mwigisha abantu kwihana ibyaha mubwire abantu bave mu bibi bihana ibyaha bakire imbabazi z'imana bakire umwami yesu bakizwe bazajye mu ijuru iyo niyo nshingano imana yaduhaye iyo niyo nshingano umwami yesu yaduhaye none mwebwe murimo kubitubuza none twe turahamanya n'imitima yacu ko igikwiriye ari ukumvira imana kuruta kumvira abantu bahagarara kigabo barahamya igikwiriye ni uko twumvira imana kuruta ko tubumvira mwebwe byari bikomeye nawe n'ubikurura urasanga byari bikomeye uhagaze imbere y'abagufunga uhagaze imbere y'abakwica uhagaze imbere y'abari kuza gukora ikintu nawe uri kuvuga ngo igikwiriye ni uko numvira imana kuruta ko mwebwe mbumvira byari ibintu bikomeye mana yanjye byari ibintu bikomeye ariko bahagarara gitwari intumwa zarakoze imana iziha umugisha zarakoze zahagaze gitwari zituma natwe tugera ikirenge mu cyawo niyo mpamvu dukunda kuvuga ubutumwa niyo mpamvu dukunda kuvuga ijambo ry'imana kuko hari abatubanjirije hari abo twigiye ku birenge byabo barakoze kubihagararamo neza bakimara kuvuga iryo jambo rero dukwiye kumvira imana kuruta kumvira abantu yesu wa wundi mwishe atangira kuvuga ati mwaramwishe hanyuma imana iramuzura bari kuvuga ibintu bikomeye kandi imbere y'ababarenganya yesu wa wundi mwishe imana ikamuzura ubungubu urakomeye nawe uri gukora ibitangaza ni nawe wadutumye ni nawe turi inyuma ni nawe turi gukorera bazabiranywa n'uburakari urabona batangiye no kudushinja twari twababwiye ngo barashaka kudushyiraho amaraso ya wa muntu none baranabyeruye baranabivuze ngo yesu wundi mwishe ngo bazabiranywa n'uburakari bashaka kubica bose ngo babarangize ariko yesu arahagoboka aravuga ngo ndi kumwe namwe iminsi yose abarahagobotse yesu ahagurutse umugabo nakunze nk'umufarisayo gamayeri umunyamategeko ngo wubahwa n'abantu aravuga ati mwemuritse gato kuko imana barahageze arababwira nyine abo ngabo bose abanyarukiko batangiye bakora ati mubaheje ni mbaheze barabasohora bakora akanama hagati yabo gamayeri arababwira ati mva rero mureke mbabwire hari abantu bazi ubwenge mureke mbabwire nk'uko dusanga tujya inama nk'uko dusanga dufata imyanzuro nk'uko dusanga hari ibyo twumvikanaho
mureke niki ntibabwirewe mureke ngira icyo mvuga aba bantu mwitondere ibyabo kubera ko urabona ntabwo bacika intege ikindi ntabwo babafite ibyo tubabuza barongera bakabikora natekereje ndavuga ngo natwe tube maso kimwe cyo twemera imana natwe tuzi ko imana iriho none aba bantu nge natekereje ndavuga nti aba bantu mureke tubihorere niba koko ibyo bari gukora biva ku mana bakaba koko bari mu nzira y'imana bakaba koko Yesu bari kwamamaza yaravuye ku mana icyo twakora cyose ntabwo tuzabatsinda ariko niba ari ibyo bihangishaho batari mu kuri barimo babesha abantu bishakira indamu reka mbabwire ibyo barimo bizatsindwa atanga ingero z'abantu babiri ati mwibukwe umugabo umwe mu minsi ishize yaradutse abantu benshi baramukurikira benshi cyane akora ibitangaza aravuga maturo barayaza n'ibintu biracika byinshi cyane ati nyuma aricwa ati baba ndi bose bahise bazima biba birakemutse aho urugero rw'undi wa kabiri nawe yaje akora ibitangaza n'ibikabyo byinshi ni hanyuma yaho arapfa amaze gupfa nawe siniteye biba birarangiye cya gikundi cyose kiba kiraze ati izo singero mbahaye ebyiri zifatika nawe muzi mwabonye aba nabo rero reka tubahe igihe mana ishimwe reka tubahe igihe mwibica reka tubahe igihe niba ibyo barimo niba inzira barimo iva ku mana ni ukuri ndababwiza ukuri ntabwo twabashobora ariko niba nawe ari ibyo bihangishijeho bizava mu nzira natwe dutekane haleluya imana itabura ukwigira imana itabura ukwigenza ibiciye inzira baba barabaritse maze nabo si ukuvuga ubutumwa cyakora ngo barabakubise barangije baranabakangisha bati ntimuzongere kuvuga iryo zina urumva izina rya Yesu bararivugaga abataryemera nyine bagahinda imishyitsi rega ryabuzaga amahoro ni kuriya tuvuga izina rya Yesu abadayimoni bagahunga ni kuriya dutwika abadayimoni mu izina rya Yesu bagashya ni kuriya twirukana imyuka mibi mu izina rya Yesu ikagenda nabo rero iyo bamamazaga iryo zina rya Yesu abataryemera barahungabanaga bakabura amahoro na n'uyu munsi niko bimeze iryo zina niko rimeze izina rya Yesu ririmo imbaraga izina rya Yesu ririmo ubutware niryo zina dukoresha twirukana abadayimoni niryo zina dukoresha twirukana imyuka mibi niryo zina dukoresha tuburizamo imigambi ya satani tugakubita hasi ibihome by'umwanzi bikariduka iryo zina rya Yesu iryo niryo bababuzaga kuvuga ariko bugingo n'ubu turacyarivuga tuzakomeza turivuge izina rya Yesu imana ishimwe cyane ngo barabakubita barababaza ntituzongere kumva muvuga iryo zina intumwa ngo zisohoka ziseka zishimye ngo niba barenganyiriza ubutumwa bwiza muzishime mwitere hejuru kubera ko ingororano zanyu ari nyinshi mu ijuru imana ishimwe barazikubita barangije barazireka ngo zigende maze nazo si ukuvuga ubutumwa noneho zikuba inshuro nyinshi ziravuga zamamaza Yesu noneho zivuye inyuma ubutumwa burakomeza na n'uyu munsi turacyabuvuga kandi tuzakomeza tubuvuge Yesu tuzakomeza tumwamamaze Yesu tuzakomeza tumuvuge neza kubera ko arashoboye ni umwami ushoboye Yesu ashobora byose Yesu azi byose Yesu abera hose icyarimwe Yesu ni Imana
tugirire neza mfite ubutware bwose he nahawe ubutware bwose n'isi no mu ijuru nuko mugende mu mahanga yose mwamamaze ubutumwa bwiza kandi ndi kumwe nanjye iminsi yose kugeza ku mperuka y'isi nuko uko Gamaliyeli yakibivugaga ati niba mu by'ukuri ibyo barimo niba umurongo barimo uva ku Mana ntabwo bazatsindwa reka mbabwire bene data duhagarare mu murongo wa Yesu ntabwo tuzatsindwa ibya Yesu ntabwo bitsindwa reba nawe igihe bakubitiwe icyo gihe reba igihe batoterejwe reba n'igihe naho tugeze ibya Yesu ntabwo bitsindwa ibya Yesu ntabwo bitsindwa ubutumwa bwiza ntabwo butsindwa ubutumwa bwiza ntabwo budukoze isoni kuvuga ijambo ry'Imana ntabwo bidukoze isoni kandi kuvuga ijambo ry'Imana ntabwo tuzabihagarika kuko nizo nshingano twasigiwe mugende mu mahanga yose mwamamaze ubutumwa bwiza turi mu nshingano ahubwo ngo ijambo ry'Imana niko kuri ijambo ry'Imana ni ukuri bene data kandi ukuri kuraryana ntabwo abantu bashaka kumva ukuri Imana idufashe kandi Imana itugirire neza ariko kubera ko turi mu nshingano tuzakomeza tuvuge ukuri tuzakomeza tuvuge ijambo ry'Imana uko byamera kose Yesu ari kumwe natwe kugeza ku mpera y'isi haleluya bakozi b'Imana muhagarare mu nshingano intumwa ngo zigenda zishimye kubera ko zikojejwe isoni imbere y'abantu barabakubise wenda sinzi pozisiyo bari bafite bakubitwa wenda bari babarambitse hasi wenda bari babapfukamishije bari barimo bacira mu maso wenda bari babambuye imyenda urumva ngo banejejwe nuko bakojejwe n'isoni ariko bari guhamya Yesu kandi baragenda barakomeza ijambo ry'uyu munsi rirakomeye ririmo ingingo zifatika ebyiri zikomeye ingingo ya mbere ni kumvira Imana kuruta kumvira abantu ibyo nibyo babwiye abo bantu iyo jambo kandi ryarabakijije kuko bagomba kwicwa urujya munsi ariko bavuze ngo tugomba kumvira Imana kuruta kumvira abantu icyo kintu Imana yarakinose iravuga ati ntabwo muri buhagwa uyu munsi aho ntabwo muhagwa kuko mumvuze neza Imana yivuze neza iraseruka Yesu muvuze neza hari uko abigenza Imana itugirire neza tugomba kumvira Imana kuruta kumvira abantu Imana iti okay cyo ndacyumvise ntacyo bari bugatware kubera ko muvuze neza mwene data ujye uvuga Imana neza ujye uvuga ukwiri uyihamye ukwiri hamya Yesu ko ari n'imbaraga ze arakureba kandi azakurinda kumvira Imana kuruta kumvira abantu ikindi Gamaliyeli ati niba ibyo bavuga biva ku Mana ntabwo tuzabashobora ikindi bene data ngira ngo babwire najya mu bwenge ngo iby'Imana ntabwo bitsindwa naho wapfa uzize ukuri urajya mu ijuru nyine ugororerwe imirimo myiza wakoze ugiye neza ariko iby'Imana ntabwo bitsindwa ijambo ry'Imana ni ukuri kandi ngo abantu bazamenya ukuri kandi ukuri niko kuzaba batura impamvu akaga kagwiriye isi impamvu ibibazo byabaye ibibazo nuko abantu banze kumva ukuri abantu banze kukuri kuba batura babaswe n'ibindi nyine n'ingaruka zabyo mbi ariko ukuri kurabatura Imana itugirire neza ijambo nashatse ko turiganiraho intumwa zahagaze kigabo zihagarara mu nshingano zihagarara mu kuri zamamaza ubutumwa bwiza nk'uko zabihawe zamamaza Yesu nk'uko zabibwiwe zirarengana ariko zirihangana zirangwa ariko zirihangana mwene data abantu nibakwanga ariko uri mu kuri uzagume mu kuri abantu nibakwanga uri mu murimo w'Imana uzawugumemo kandi ikindi ni uko Yesu ari kumwe natwe iminsi yose kugeza ku mperuka y'isi
dore ndi kumwe nawe iminsi yose kugeza ku mperuka y'isi. Yesu ari kumwe natwe no muri ibi hari kumwe natwe no muri icyorezo cya corona. Yesu ari kumwe natwe ntaho yagiye. Yesu arahari. Yesu arahari. Corona nubwo nyine yabiciye bicikirije nubwo imibare iri kuzamuka ariko Yesu ari kumwe natwe iminsi yose kugeza ku mperuka y'isi. Muhumurebe ne data mukomere. Abatahabejejwe bari kutubanziriza kubera ko twese niyo nzira natwe niho tugana ariko tugume mu kuri tugume mu nshingano dukomeze dukorera Imana dukomeze tuyikunde tubwire abantu kwihana ibyaha tubwize abantu kuri ku ijambo ry'Imana kandi natwe nkuko tubisabwa kenshi twiyeze tweze ubugingo bwacu dutandukane n'ikibi dutandukane n'icyaha dukora ubushake bw'Imana turangwe n'urukundo no kubabarira kuko Yesu ari kumwe natwe iminsi yose Yesu ari kumwe natwe iminsi yose kandi Yesu ari mu ruhande rwacu. Icyari gihenze cyane kuri we burya n'ubuzima bwe. Kwemeye gutanga ubuzima bwe ku bwacu, akemera kumena amaraso ye ku musaraba ku bwacu, icyo nicyo cyari gikomeye. Rero ubwo yakiduhaye nta kindi azatwima. Niba Yesu yaremeye kwitanga ku bwacu nta kindi azatwima, tumwizere. Tumwizere, tumwiringire, duhagarare mu kuri. Tugere ikirenge mu kintumwa tugere ikirenge mu cyabatubanjirije natwe dukorera Imana dushize amanga turi mu kuri nta manyanga nta buryarya nta kwishakira indamu ahubwo turi mu kuri turi mu murongo wo kwamamaza ubutumwa bwiza nk'uko yabidusabye. Yesu yaravuze ati mugende mu mahanga yose mwamamaza ubutumwa bwiza ubwira abantu inkuru nziza mwereka abantu ko agakiza kabonetse abantu bakakiye agakiza n'ubuntu ubwira abantu ko agakiza ari ubuntu ko bagaheshwa no kwizera umwami Yesu ibyo mubibabwire ababyemera barahirwa ababyanga nyine muzakaraba uko ntako muzamutangize. Bene data rero ntimucogore ntimucogozwe n'ibihe ahubwo twamamaza umwami wacu Yesu tumukorere twamamaza ubutumwa bwe twamamaza inkuru nziza y'agakiza kugeza nyine ubwo Yesu azagaruka kandi azatugororera. Bene data Imana ibahe umugisha. Ijambo Imana yari yampaye ni ibyo uri kuganira namwe kandi reka Mwuka Wera akomeza risobanure Mwuka Wera akomeza twigishe Mwuka Wera akomeza tuganirize Mwuka Wera twaramuhawe kandi ngo yatunihira n'imiho myinshi akadusabira ntimugire ubwoba. Mwuka Wera azi ibyo dukeneye. Mwuka Wera azi ko turi mu bibazo. Mwuka Wera ntaho yagiye ari kudutakambira muhumure ubwo dusenga uko dushoboye ariko Mwuka Wera arabiyungurura Imana nayo ikaduha igikwiriye. Imana ibahe umugisha bene data. Imana ibagirire neza. Ndabakunda kandi Imana irabakunda cyane. Muhumure nubwo ibihe bigoye nubwo COVID-19 imeze nabi ariko Imana irahari. Imana irahari kandi Imana iri hejuru ya byose. Imana izi byose. Nta kiyitungura. Twaratunguwe dutungurwa n'icyorezo gitungura isi yose. Isi yose ijya mu kaga ariko Imana ntabwo igitungurwa. Ntabwo yatunguwe byose irabizi. Ushize nabaganiriye ku ijambo rivuga ngo Imana izi byose. Byose irabizi, Imana iratuzi. Niba irabizi, erega irabizi muhumure. Irabizi, izi ni iherezo ryabyo. Erega nta kitagira iherezo. Muhumure, mukomere, mukomeze musenge. Imana irabizi, izi ni iherezo ryabyo. Imana ibahe umugisha, reka dusenge Imana. Mana data wa twese ndagushimye. Ndagushimye cyane kubwira ijambo ryiza utugejejeho
Iri ni ijambo rikomeye ritweretse intwari zo kwizera uburyo bahagaze mu nshingano mu bihe bigoye bakaguhanya bakakuvuga Yesu bakagukorera batotezwa bishwa babari mu karengane ariko bagahagarara mu kuri warakoze kubashoboza no kubambika imbaraga dukeneye imbaraga nazo mu gihe nk'iki cyo kuzo kuguhamya dukeneye imbaraga zo kuvuga ukuri dukeneye imbaraga zo kukwamamaza nk'uko wabidusabye dukeneye imbaraga zo kuvuga ijambo ryawe kugera ku mperuka y'isi utwambika izo mbaraga kandi Imana udukomeze kandi udutabare uhagarika iki cyorezo kugira ngo umwami murimo ukomeze gukorwa neza abantu bisanzuye abantu baguka bakagenda abantu baterana nk'uko byahoze Mana ibyo ngibyo bikore gukura bishoboye uduhe gutegera isahari twihanganye urakoze mutanga bugingo urakoze kubwira ijambo ryiza usubwiye reka rifashe imitima ya benshi benshi bigira bari bakura naho ribashyitsa kandi icyubahiro gikomeze kubica ibihe bidashira byose mbisabye mu izina rya Yesu amen amen.